Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Himbaza Imana. Waramutse, burakeye, wasinziriye, ntiwabibashije se, bibaho, ariko byuka usingize Imana. Himbaza Imana, umutima wanjye himbaza Imana. Ibuka ibyo Imana yakoze, aho ikugejeje, imitima yacu yuzuremo amashimwe. Amen. Tamba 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 tamba. Haleluya, Imana ishimwe. Ni Imana itabeshya, ni Imana idakoze isoni. Imana twarakubonye, Imana uri mwiza, narakubonye Imana. Uyu munsi urakoze Mana. Ubuntu, ubuntu no gusingizwa no kubahwa ni ibyawe. Yo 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 yo. Yego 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 yego. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana yubahwe, Imana ihimbazwe. Amen. Zaburi ya 63 umurongo wa 8 kugera ku wa 9 haravuga ngo: kuko wambereye umufasha, kandi nzavugiriza impundu mu gicucu cy'amababa yawe. Umutima wanjye ukomaho, ukuboko kwawe kw'iburyo kurandamira. Amena, amena. Kuko wambereye umufasha. Reka dushimire Imana idufashije tukabyuka amahoro. Imana idufashije muri byose, tugasanga amaguru akiriho, tukaba tugihumeka. Imana iradufashije, imiryango yacu ni muzima. Imana iradufashije, urubyaro ni ruzima, abo turi kumwe mu mazu yacu, ni ukuri turacyahumeka. Uwiteka yabidufashijemo, Umwuka Wera yabidufashijemo. Vugisha ukuri nk'umukristo, Imana ntiyabigufashijemo, Umwuka Wera ntabigufashijemo, ukaba uri guhumeka. Abidufashijemo, ibihaha birahumeka, abidufashijemo, umwuka uracyatambuka neza mu mazuru, ntacyo dushinja Imana. Ngo kandi nzavugiriza impundu mu gicucu cy'amababa yawe. Reka tuvugirize Imana impundu. Ayi! Ayi! Amen. Imana niyo gushimwa, niyo kuvugirizwa impundu. Ngo umutima wanjye ukomaho, ukuboko kwawe kw'iburyo kurandamira. Reka dusengere muri iri jambo, dushime Imana, tuvugirize Imana impundu, uvugirize Imana impundu. Nibigukundira utarakira Imana, uyihereze icyubahiro, uyipfukamire bitewe n'uko wumva ufashijwe. Ariko Data ni uwo kuvugirizwa impundu. Tukiriho ntakabura icyubahiro, tukiriho ntakabura abamushima, mu cyakarekare ntakabura abazinduka bamuhimbaza. Haleluya. Turagushimiye Mwami, utubereye umufasha, uradufashije tubayeho, tubereye umufasha, uradufashije turahumeka, tubereye umufasha, uduhaye kubaho, uduhaye ubuzima, tugiriye neza. Turagushimira umunsi uduhaye. Haleluya. Wawe uturemeye ngo tuwunezererwemo, wawe uturemeye ngo tuwukuvugirizemo impundu, wawe uturemeye kugira ngo amaboko yacu akuramburire amabo Mwami icyubahiro, wawe uturemeye kugira ngo imitima yacu ikwishimire, wawe uturemeye kugira ngo imbabazi zawe zigumye zomatane natwe, kandi wawe uturemeye kugira ngo tugire ihumure, wawe uturemeye kugira ngo Mwami tudahungabana, tudahutazwa, wawe uturemeye. Haleluya, udushyiriyemo ubuntu bwo kubaho, turagushima. Himbazwa Mwami, tukuvugirije impundu, ni wowe Mana. Ahi! Ni wowe mukiza, ni wowe mutabazi. Haleluya! Mu gicucu cy'amababa yawe, aho nyine uturindiye, niho tukuvugirije impundu. Imitima yacu iranezerewe. Kubaho ni wowe ubitanga. Abaganga barasanasana, bakagerageza gukora uko bashoboye, ariko ni wowe uvuga ngo tubeho tukabaho, wavuga ngo birangire nyine bikarangira, kuko uri Imana igena byose. Gusa icyo ngukundira, uzi ibidukwiriye, bidufitiye umumaro, nibyo uduhaye. Mwami, wakoze, ugize neza, ushyirwe hejuru. Turi hano, Papa, ngo tuguhimbaze. Turi hano, akira amaboko ari kukuramya, akira iminwa iri kukuvugiriza impundu, akira amashimwe ari mu mitima yacu. Tubyutse amahoro, turi bazima, tubayeho. Akira, akira, akira amashimwe, ibyo wakoze. Akira gushima muri iki gitondo kubw'imbabazi utugiriye, ubuntu. Imitima yacu, Mwami, tuyizanye imbere yawe. Zaburi yavuze neza ngo umutima wanjye ukomaho. Haleluya! Mu mitima yacu urushaho kuganza, mu mitima yacu uturemo, mu mitima yacu utegeke, mu mitima yacu wime, mu mitima yacu uganze, mu mitima yacu, Mwami, uhimbazwe. Ukuboko kwawe kw'iburyo kuraturamira. Uyu munsi, Papa, tuwuzanye mu biganza byawe. Amasaha yose y'uyu munsi turayazanye, ibi bibeho byose turabizanye, gahunda zose wasizeho zikore, kuko wabigambiriye aba ariko biba. Icyo duheje no gukora kose ku mwanzi, bitavuga Imana n'ibiceceke, ibitava ku Witeka n'ibiveho mu izina rya Yesu. Uko turamutse kugushima mu gitondo, kugusenga, nyemerera uganze, nyemerera, Mwami Kirisito Mukiza. Ntaba ari twe, ntaba ari twe, Papa, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ntaba ari twe, Mwami w'abami, ahubwo izina ryawe ryubahwe hafi na kure. Uturamire, Mwami. Uyu munsi turakubwiye ngo uturamire, uramire amaboko yacu, uramire ingingo zacu, uramire urubyaro rwacu, uramire ingo zacu, uramire abacu mu izina rya Yesu. Uturamire, utugirire neza, uturamire. Haleluya! Udukomeze, uturamire. Aho tutabonaga inzira, uhadushyirira inzira, uturamire. Aho tutabonaga, Mwami, wowe uduhumura amaso tubone. Gendana natwe na buri wese, buri muntu wese aho ari bujye ugendane nawe. Imitima yacu yifate, dukomereza imitima, dukomereza ubugingo. Haleluya! Twambike imbaraga, tubashishwe byose nawe, dushobozwe byose nawe, Yesu Kirisito. Haleluya! Shimwa, Mwami, shimwa, Mwami, shimwa, Mukiza, shimwa, Gitare, shimwa, Yesu, shimwa, shimwa. Ukuboko kwawe kw'iburyo kuturamire, Mwami, ukuboko kwawe kw'iburyo kuturamire. Haleluya! Kuramira ibitekerezo byacu. Haleluya! Kuramira akazi kacu, kuramire, Mwami, ibyacu n'abacu, kuturamire muri karitsiye aho dutuye. Haleluya! Kuturamire, Mwami, mu bivugwa, uturamire ahantu hose, tugende turamirwa nawe. Dushinguye ikirenge, uramira intambwe zacu. Amaboko yacu tuyarambuye, uramira amaboko yacu. Amaso yacu yaramire. Haleluya! Turamirwe muri byose nawe, Mwami. Turagushimiye, niwubahwe, Mwami w'abami. Twakiriye kuramirwa nawe aho twari tugiye guhirima, aho imitima yacu yari itentebukiwe, aho hose ugenda uturamira. Haleluya! Mu rugendo rw'agakiza uturamire, amaboko yawe akomeye aturamire, ukuboko kwawe kw'iburyo kuturamire. Haleluya! Mu rugendo rw'ubuzima ukuboko kwawe kuturamire, mu rugendo rwo kugukorera ukuboko kwawe kuturamire. Haleluya! Turamirwe nawe, Mwami. Andi maboko yose yarashatse kwivanga mu byacu avemo, atari ayawe, bitava ku Mana bivemo mu izina rya Yesu, ahubwo turamirwe nawe. Twakiriye ubu buntu, uganze kuri buri saha yose y'uyu munsi. Ntabari twabwo, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya! Nakiriye amaboko yawe akomeye, nakiriye imbabazi zawe, nakiriye kugenda ndamirwa nawe buri saha y'uyu munsi. Nyifatanije no kuramirwa n'Imana, nyifatanije no gukomezwa nawe, nyifatanije no guherekezwa nawe. Umwuka Wera w'Imana uturamire muri byose, uturamire mu bantu, uturamire mu kirere, uturamire mu butaka, uturamire hafi na kure, mu maserivisi uturamire, uramire ibyacu, Mwami, aho byari bigiye kuba. Mwami Yesu, icyari kitunyeganye. Hose uturamire, dukomere, duhagarare turi abagabo nyabagabo bo kuguhamya. Uturamire, uduhagarike, duhagarare turi abanyabugabo nyabugabo bo kuba abagabo nyabagabo bo kuvuga amashimwe yawe. Uturamire, turahagarara twemye, dushize amanga, tutagira isoni, tudategwa, tudahugana, kuko dufite Kirisito wazutse muri twe, ko dufite Umukiza, ko dufite Umurengezi, ko dufite ijambo rya nyiri ijambo. Haleluya! Urakoze Yesu. Umunezero uturamize, umunezero wawe uturamize, ibyishimo turamize, guseka turamize, ijambo ryawe uturamire muri buri domaine y'ubuzima bwacu bwose. Amen. Shimwa Yesu. Haleluya. Shalom, umunsi mwiza.